nge niringira amaraso y'umukiza, shaka kwizera keretse Yesu wenyine, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi. N'umwijima ingira ubwo buntu bwe, ngo no mu makuba nanjye ubwanzibukira, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi. N'amaraso ye masezerano ye, pfusha ibyo mfite niwe gusa niringira, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi. Maze icyo gihe azazira, azasanga niteguye, nambaye gukiranuka, nzaba ngifite, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi, nikomeze ku rutare naho ahandi n'umusenyi, naho ahandi n'umusenyi. Haleluya, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Twikomeze ku rutare, urutare ni Yesu, naho ahandi ni umusenyi. Twihishe mu rutare, niho honyine hatabasha kunyeganyega. Amen. Iby'isi birahinduka,
turahungabana, turanyeganyezwa, ariko uwihishe mu rutare, uwikomeje ku rutare, uwubatse ku rutare ntazanyeganyezwa n'ibinyeganyeza abandi. Imana rero ishimwe kandi ishyirwe hejuru. Nongeye kugirirwa ubuntu bwo kuboneka imbere y'Imana ndetse n'imbere yanyu kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Iyo umuntu agiye kubaka arabanza agategura ibikoresho, niko muri Luka ndumva ari igice cya 14 havuga. Urabanza ukareba, ukiga umushinga, ugakora plan, warangiza ukareba ikiguzi bizagusaba, kugira ngo mutazashyiraho urufatiro hanyuma nyuma bikagarukira aho ngaho ugakorwa n'ikimwaro, abantu bakaguseka. Abazi kubaka rero, iyo umuntu agiye kubaka, ikintu cya mbere yitaho cyane ni fondasiyo, urufatiro, ahantu inzu izicara. Iyo urufatiro ari rwiza, inzu irakomera, ariko iyo urufatiro ari rubi, inzu isenyuka vuba vuba, kuko hagwa imvura, hakaza imivu, hakaza imiyaga, hakaza iki, ibi byayikubita hejuru. Kubera ko ibitubatse kuri fondasiyo nziza, iyo nzu irasenyuka. N'ubuzima bwacu rero niko bumeze. Natwe iyo tutubatse kuri Yesu, imiyaga n'imiraba by'isi biraza bikadukubita, tukikubita hasi. Ariko hashimwe Imana Data, se w'umwami wacu Yesu Kristo, ko unaho umukiranutsi yagwa karindwi ariko azabyuka. Ntabwo tuzagwa ngo turambarare, ahubwo niyo twagwa turabyuka. Haleluya, amena. Uyu munsi rero ndagira ngo dukomeze dusangira ijambo ry'Imana rivuga ngo twubakwe kuri Yesu Kristo, we rufatiro rw'ukuri n'ibuye rizima rikomeza imfuruka. Twubakwe kuri Yesu Kristo, we rufatiro rw'ukuri n'ibuye rizima rikomeza imfuruka. Imana yacu ishimwe. Reka rero dusangire amagambo turi bugende tuganiraho. Dusome muri Matayo igice cya 16 umurongo wa 18. Haravuga ngo, nanjye ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarushobora. Irindi ni Zaburi 118 umurongo wa 22. Aravuga ngo, ibuye abubatsi bari barajugunye niryo ryahindutse ibuye ry'insanganya rukuta. Aha ni muri Bibiliya ntagatifu nasomye, ariko Bibiliya yera nayo iravuga ngo, ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka. Irindi jambo nshaka ko nanone tureba, ariko yose turaza kugenda tuyavuga, ni mu Befeso 2 igice cya 19 umurongo wa 22. Haravuga ngo, nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Imana yacu ishimwe. Murumva ko Imana yacu nayo ni umukozi w'umuhanga, ni umwubatsi. Fondasiyo ni Kristo.
igenda rero itwubakira kuri Kristo kandi ikatwubakira muri Kristo. Kristo niwe rufatiro kandi Kristo niwe buye rizima rikomeza imfuruka. Natwe rero turi amabuye kandi ngo turi inzu, kandi ngo iyo nzu irakura. Iyo nzu rero uko igenda ikura, kuko twubatse kuri Kristo Yesu turakomera, twamara kuzura Imana Data igatura muri twebwe mu buryo bw'umwuka. Haleluya! Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Impamvu urufatiro ari ngombwa, muri Zaburi ya 11:3 haravuga ngo niba imfatiro zishenwe umukiranutsi yakora iki? Murumva ko hari igihe twubakira ku zindi mfatiro zitari kuri Kristo Yesu, ariko se izo mfatiro iyo zisenyutse umukiranutsi akora iki? Ahungira hehe? Ahungira ku Uwiteka. Ariko Imana yo ishaka ko twubakwa ku rufatiro ruzima, ku rufatiro rw'ukuri, ku rufatiro rutanyeganyega, ari rwo Yesu Kristo. Tukanamwemerera akatubera ibuye rizima rikomeza imfuruka. Ibuye rikomeza imfuruka naryo iyo ritameze neza, iyo ridakomeye, inzu ntago nayo ishobora gukomera. Akenshi iryo buye riba rifatanye n'iyo fondasiyo. Noneho rero andi mabuye akagenda azamukiraho. Imana ishimwe. Noneho reka turebe ukuntu Yesu ari we rufatiro rw'ibintu byose Imana yaremye. Iyo usomye muri Yobu igice cya 38 ku murongo wa 4 ukageza ku wa 6 haravuga ngo igihe naremaga isi wari he? Ngaho bivuge umva kuza ubwenge. Imbibi zayo zashyizweho nande niba ubizi? Ninde wayiringanije mu burebure? Imfatiro zayo zishingiye kuki? Ninde wayitereye ibuye yicayeho? Murumva ko isi yicaye kuri Kristo. Kristo ni ibuye isi yicayeho. Muri Yesaya 28:16 haravuga ngo nicyo gitumye umwami Imana ivuga iti, dore ndashyira muri Siyoni ibuye ry'urufatiro ryageragejwe, ibuye rikomeza imfuruka ry'igiciro cyinshi, rishikamye cyane, kandi uwizera ntazahutiraho. Murumva ko Yesu ni ibuye rizima Isiraheli yubakiyeho, kubera ko muzi ko Isiraheli ni ubwoko Imana yatoranyije. Yesu rero niwe rutare Isiraheli yubakiyeho. Murabizi ko ikibazo iyo babaga bafite inyota, Imana yabwiye Mose iti bwira urutare, kubita urutare. Urwo rutare rwari Yesu Kristo. Yesu Kristo rero ni ibuye Abisiraheli bubakiyeho. Ahandi ni mu Befeso igice cya 2 twahasomye umurongo wa 19 kugeza ku wa 22 havuga ngo nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza, irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu Kristo. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Murumva rero ahangaha Yesu niwe buye rizima itorero ryubatseho. Haleluya, amena. Yesu ni ibuye rihuza isezerano rishya n'isezerano rya kera. Murabizi ko isezerano rya kera ryari igicucu cy'isezerano rishya. Ubu twebwe tuba mu kuri, tuba muri Yesu w'ukuri.
haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bufatika. Naho abayisiraheli mu isezerano rya kera, Yesu byari nk'amarenga, byari igicucu. Niyo mpamvu rero Yesu ari ibuye rihuza isezerano rya kera n'isezerano rishya. Amen. Yesu ni ryo zina Imana yaduhaye hano munsi y'ijuru duhererwamo agakiza. Yesu ni umuhuza wacu n'Imana, niko ibyakozwe n'intumwa bivuga, ndetse no muri Timoteyo wa mbere 2 aravuga ngo, mu byakozwe n'intumwa 4:12 aravuga ngo, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Hanyuma Timoteyo wa mbere igice cya 2:5 akatubwira ngo, kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, ari we Yesu Kristo. Ibintu byose rero tutubatse kuri Yesu Kristo birasenyuka, kuko ntago biba byubakiye ku rufatiro ruzima, ku rufatiro rukomeye, kandi Yesu ntago aba ari ibuye rikomeza ibyo bintu. Niyo mpamvu ibintu byose tugomba kubaka, tugomba kubyubakira kuri Yesu, kuko Yesu niwe tangiriro ni iherezo ry'ibintu byose, ni Alpha na Omega. Imana idufashe kandi idushyigikire. Zaburi y'146 aravuga ngo, umurongo wa 5 ngo, ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Nta yindi fondasiyo, nta kindi kintu tugomba gushingiraho ubuzima bwacu, nta kindi kintu tugomba kurebaho uretse Yesu wenyine. Na Yeremiya 17:5 yarabivuze ngo, havumwe uwiringira umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu arahinduka, umwana w'umuntu hari ibimunanira, umwana w'umuntu hari ibyo ashobora, ariko ibuye rizima, urufatiro ruzima, ari rwo Kristo Yesu, nirwo tugomba kubakaho, nirwo tugomba gushingiraho igihe dutewe n'umwanzi, igihe duhuye n'akaga, igihe imiyaga n'imiraba bibaye byinshi, igihe imvura iguye, igihe imivu itembye. Nta wundi dukwiye guhungiraho uretse ibuye rizima, urufatiro ruzima, ari rwo Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Dukwiye gusa nawe, dukwiye kugera ikirenge mu cye, dukwiye kugendera mu nzira yaduciriye, inzira y'umusaraba, imwe yanyuzemo aducungura, imwe yanyuzemo kugira ngo tubabarirwe ibyaha, imwe yanyuzemo kugira ngo tubone ubugingo buhoraho, imwe yanyuzemo. Niyo mpamvu yavuze ngo, nimba ushaka kunkurikira, ikorera umusaraba wawe hanyuma unkurikire. Kwikorera umusaraba tugakurikira Yesu ni ukuva mu bitunezeza, ni ukuva mu bushake bwacu, tugakora ibinezeza Imana, kandi tukumvira ijambo ryayo. Imana ishimwe, kandi Imana iduhe izo mbaraga zo gukurikira Yesu, zo kwiyanga, zo kwihakana ubushake bwacu, ahubwo tugakunda Yesu kandi tugakurikiza ijambo rye. Gukurikira Yesu ni ugusa nawe. Murabizi itorero rya mbere baravuze bati, dore ba bantu ni aba Kristo, kubera ko babonaga abo bantu bavuga nka Kristo, bakora nka Kristo. Natwe rero twagombye kugera ikirenge cy'abatubanjirije, kuko ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Abantu bumva ibyo tuvuga, abantu bareba ibyo dukora, abantu bareba uko tubayeho, bagombye natwe kutwita aba Kristo. Ariko muri iyi minsi ya none ntabwo ariko bimeze. Imana tuyivugisha umunwa, ariko imitima yacu iba kure yayo. Imana rero idutabare. Ikindi kiranga umuntu ukurikira Yesu ni uko yera imbuto zikwiriye abihannye. Hari imbuto zikwiriye abihannye ziri mu Bagalatsiya igice cya 5 umurongo wa 22 kugeza ku wa 23, havuga ngo, ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza no gukiranuka, kugwa neza, kwirinda. Ngo ibimeze bityo nta mategeko
abihana. Abana b'Imana, uwakurikiye Yesu, uwubatse kuri Yesu, agomba kuba arangwaho n'ibi bintu biri muri Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 22 kugeza ku wa 23. Iyo twubaka kuri Yesu, twabonye ko Yesu niwe rufatiro kandi niwe buye rikomeza imfuruka, ngo ariko natwe turi amabuye, ngo kandi twubakwa kuri we, tukubakwa muri we, ngo noneho ngo bikaba inzu, iyo nzu ngo igakura, ngo noneho ikagera hikaba urusengero Imana ituyemo. Kubakwa kuri Yesu rero ntago bigomba gukorwa mu kajagari, ntago tugomba kubikora uko twiboneye kose. Hari icyo tugomba gukora. Pawulo yarabivuze mu Bakorinto ba mbere igice cya 3 umurongo wa 10. Haravuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge. Undi yubakaho, ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho, ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, uwo murimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi, niwo uzerekana, kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Umurimo w'umuntu wo yubatse kuri urwo rufatiro nugumaho azahabwa ingororano, ariko umurimo w'umuntu nushya azabura inyungu, nyamara ubwe azakizwa ariko nk'ukuwe mu muriro. Murumva rero ntago tugomba kubaka kuri Yesu uko twiboneye kose, tugomba kubaka nk'abanyabwenge. Hari abantu bubatse nk'abapfapfa hariya mu gihugu cy'i Babuloni. Reka twumve uko babitubwira mu Itangiriro igice cya 11. Haravuga ngo isi yose yari ifite, duhere ku murongo wa 1, isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari, barahatura. Barabwirana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane. Kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye. Murumva, twebwe turi amabuye, iyo nzu tugomba kuyubakisha amabuye, Kristo niwe rufatiro, none bataye amabuye bagiye kubakisha amatafari. Bafatanyisha amatafari, bayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati, mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagera mu ijuru. Twabonye ko inzu irakura, yamara gukura Imana ikaza ikayituramo. Bo ntago bubakishije amabuye, ahubwo bagiye kubakisha amatafari n'ibumba. Nibarangiza ngo biyubakire izina, bagire izina, baguheme hamwe, bavuga ururimi rumwe, kandi ntago wari wo mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana kwari ugukwira isi yose. Murabizi ko n'abigishwa ba Yesu barabigerageje, ngo bakajya bamanyura imigati, bakaramya, bagahimbaza Imana, bararyoherwa. Ngo Imana ibonye, kandi Yesu we yari yarababwiye ati, mugende ku isi yose, abantu mubahindura abigishwa, abizeye mubabatize, nimurangiza kubabatiza mubigishe kwitondera amategeko yawe. Bo baragenda bigumira hamwe, bararyoherwa. Imana ibateza gutotezwa, nuko bakwiriye amahanga yose. Abangaba nabo rero, aho kugira ngo buzure isi, bagize gute? Biyubakiye inzu ndende, kandi ngo bashaka kugera ku ijuru. Barangije ntibayubakisha amabuye, ahubwo ngo bayubakisha amatafari. Natwe nuko nguko tujya tubikora.
aho kugira ngo twubakire ku rufatiro nyakuri, ubuzima bwacu buba ubuzima buhesha Imana icyubahiro, ahubwo twiyubakishiriza amatafari, dushaka kwiyubakira izina. Nibyo dusigaye dukora muri ibi bihe bya none. Njya mbona ku ma YouTube ngo ni ugutwika, ukaza ukivuga ibigwi ukitakuma, nuko. Ariko ntabwo Imana ishaka ko twiyubakira izina, ahubwo ishaka ko dukora ubushake bwayo. Aba rero ntabwo bubatse ku rufatiro ruzima, nta nubwo bubatswe n'amabuye mazima, ahubwo ngo ayo mabuye bayigije ku ruhande, biyubakishiriza amatafari. Imana idufashe. Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, dore aba ni ubwoko bumwe n'ururimi rumwe, ibyo nibyo babanje gukora, none ntihakizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tuhahindure, ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumvana. Uwiteka batatanyiriza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi yose, rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi iyo yabakuyeho ikabatatanya. Imana rero kubera ko batari bari gukora ubushake bwabo, n'ubu nibyo dukora. Ntago umurimo w'Imana tuwubakira ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ahubwo umurimo w'Imana warahindutse, ubutumwa bwiza bwarahindutse, kugira ngo twiyubakire izina, kugira ngo dukomere, aho kugira ngo bavuge Yesu ni njyewe bagomba kuvuga. Imana idutabare. Imana idutabare. Yesaya 66:1 haravuga ngo, Uwiteka aravuga ati, ijuru ni intebe yanjye, isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye. Muzanyubakira nzu ki? Kandi aho nzaruhukira hazaba ari ahantu ki? Twabonye ko uko tugenda dukura ngo tuvamo inzu nziza, tukavamo inzu ikomeye, hanyuma tugahinduka urusengero Imana ituramo mu mwuka. None iravuga iti, ku isi ari ijuru, ari intebe yanjye, isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye, muzanyubakira inzu ki? Aba bantu b'i Babuloni bari bigometse ku Mana. Iyo utakora ubushake bw'Imana uba wayigometseho. Noneho bashaka kubaka izina ryayo. Ariko uzubakira Imana inzu ki niba ushaka kwikorera ibyo wishakiye? Ngo bashakaga kugera mu ijuru, bashaka kugera ku ntebe y'Imana, kandi umuhuza wacu n'Imana ni Kristo Yesu. Amabuye bayashyize ku ruhande, na rya buye rikomeza imfuruka, ubwo naryo ryagendeyemo, kuko bo bashakaga kubakisha gusa amatafari ahiye. Ni kenshi rero dufata Yesu tukamushyira ku ruhande, kandi ngo tugashaka kujya ku ntebe y'Imana. Nta wundi muhuza wacu n'Imana uretse Yesu Kristo. Niwe wenyine dukwiye kwizera, niwe wenyine dukwiye kwiringira. Kubaka kuri Yesu ni ukwakira ijambo rye, kuko yaravuze ngo, yabwiye abigishwa be ngo ubakiriye ni njye aba yakiriye. Uko twakiriye Yesu, twakiriye Data. Kwakira Yesu rero ni ukwakira ijambo ry'Imana, kuko Yesu niwe jambo ry'Imana. Kwakira ijambo ry'Imana kandi ntabwo ari ukuryumva gusa, ahubwo ni ukuryumva twarangiza tukarishyira hehe? Tukarishyira mu bikorwa. Twabonye ko twubakiwe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kandi ibuye rikomeza imfuruka ni Yesu Kristo. Kandi twabonye ko inyigisho z'abatubanjirije, inyigisho z'intumwa n'abahanuzi, hari icyo bigishaga. Ubu rero byarahindutse, twirirwa mu bintu ntazi ibyo ari byo. Ariko mureke twumve kubaka ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, inyigisho za Kristo izarizo. Ni mu Bakorinto ba mbere igice cya 15, duhere ku murongo wa mbere. Haravuga ngo,
bene data, ndabamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabukomereramo, kandi mugakizwa nabwo niba mubukomeza nk'uko nabubabwirije, keretse mwaba mwizereye ubusa. Muzi ko nabanje kubaha ibyo nanjye nahawe kumenya, yuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu nk'uko byari byanditswe, agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu nk'uko byari byanditswe nanone. Ngurwo urufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ni ukwigisha Kristo wabambwe, ni ukwigisha Kristo wapfuye, ni ukwigisha Kristo wazutse, kugira ngo tubabarirwe ibyaha byacu. Urwo ni rwo rufatiro ruruta izindi mfatiro zose. Noneho rero urundi rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi narwo turubona mu Baheburayo 6:1 haravuga ngo, nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo, kugira ngo tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri. Abantu bishyiriyeho izindi mfatiro, amabuye bayashyize ku ruhande, bubakisha amatafari. N'urusengero rwa Apotre kanaka, ni kwa profete kanaka, ntago rikiri itorero ry'Imana, ntago ukiri umurimo w'Imana, ahubwo twawugize propriété privée yacu. Ntago ari byo rero. Tugaruke mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Hanyuma rero agakomeza havuga ngo, tukigira imbere ngo tugere aho dutunganyirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri, ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana, cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'iby'urubanza rw'iteka. Icyakora Imana nibikunda tuzabikora. Urundi rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ni izi nyigisho z'ibanze umukristo wese agomba kubaza. Icya mbere ni ukwihana imirimo ipfuye. Twabonye ko urufatiro ruruta izindi mfatiro zose ni igikorwa gikomeye Yesu yakoreye ku musaraba. Kuriya yaducunguje amaraso ye y'igiciro cyinshi. Yarapfuye, yarabambwe, arapfa, arazuka, kugira ngo tubabarirwe ibyaha byacu, kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. None rero icyo intumwa n'abahanuzi bakora ni iki? Ni ukwihanisha abantu imirimo ipfuye, ni ukubabwiriza ijambo ry'Imana kugira ngo bizere, abamaze kwizera bakababatiza, kurambikaho ibiganza. Ni kuri Yesu yavuze ati, nimusenga bo mubarambikaho ibiganza. Nuko ikindi abantu bagomba gusobanukirwa ni uko nyuma y'uru rupfu hariho kuzukira urupfu rw'iteka, cyangwa kuzukira ubugingo buhoraho. Ikindi ni ukumenya ko nyuma yo kuzuka hariho urubanza. Haleluya. Imana rero idufashe kugira ngo tubashe kubaka kuri Kristo Yesu, tubashe gukomezwa nawe, kuko niwe rufatiro rw'ukuri, niwe buye rizima. Hari imirimo tugomba gukora. Babajije Yesu bati, dukore iki? Yesu arababwira ati, imirimo y'Imana dukwiye gukora ni iyihe? Yesu arababwira ati, imirimo y'Imana, umurimo w'Imana nguyu, ni uko mwizera uwo yatumye. Yakobo nawe yarabivuze, umurimo Imana idusaba gukora wa mbere, nubwo hari imirimo yaremeye muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo, ariko umurimo w'ingenzi adusaba ni ukwizera Imana, tukizera n'uwo yatumye. Undi murimo adusaba ni muri Yakobo 1:21 haravuga ngo, ubwo bimeze bityo mwiyambure imyanda yose n'ububi busaze, mwakirane ubugwaneza ijambo ryatewe muri mwe ribasha gukiza ubugingo bwanyu. Undi murimo Imana idusaba ni ukwakirana ubugwaneza ijambo ryayo, kandi tukezwa
imyanda yose, uburyarya bwose, ubugome bwose, uburiganya bwose bikatuvaho. Uwo ni wo murimo Imana idusaba. Kandi ikindi, Imana ikindi kintu izashaka kugukoresha ngo niyo idushyiramo gushaka no gushobora hamwe no kwizera. Igikorwa umuntu akoranye kwizera nicyo gikorwa Imana yishimira. Igikorwa umuntu akoranye umutima ukunda nicyo gikorwa Imana yishimira. Naho iyo ubikoze uri guhatiriza ugeraho ukananirwa cyangwa se ukagwa mu mutego w'ubwirasi, ubwibone. Imana rero idushoboze gukora umurimo wayo wo kwizera no kwakirana ubugwaneza ijambo ryayo no kwiyezaho imyanda yose, ibibi byose, umugayo wose Imana itubonaho. Tumaze kubona ko Yesu Kristo niwe rufatiro, kandi Yesu Kristo niwe buye rizima rikomeza imfuruka. Yesu Kristo dukwiye kumwakira tukamwizera nk'umwami n'umukiza, ubuzima bwacu bwose akaba ari we bushingiraho. Akazi kawe kagashingira kuri Yesu, umuryango wawe ugashingira kuri Yesu, ibyawe byose bigashingira kuri Yesu, kuko ibidashingiye kuri Yesu birasenyuka. Amen. Reka rero tugane ku musozo, dusoreze kuri iri jambo riri muri Petero wa mbere igice cya 2 dore ku murongo wa 1. Nuko mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose. Mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye, kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Niba mwarasogongeye mukamenya ko Yesu umwami agira neza, nimumwegere. Niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryatoranyijwe ribi ry'igiciro cyinshi. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Kuko mu byanditswe harimo aya magambo ngo, dore ndashyira muri Siyoni ibuye rikomeza imfuruka, ryatoranijwe kandi ry'igiciro cyinshi, kandi uryizera ntazakorwa n'isoni. Iryo buye rero, urwo rufatiro ari rwo Kristo, iraduhamagarira kwizera no kwakirana umutima ukunze ijambo ryayo. Nutamwizera rero uzakorwa n'isoni, uzazukira gukorwa n'isoni, uzazukira kurimbuka. Ariko numwizera uzazukira umunezero, ubugingo bw'iteka. Imana rero idufashe, idushoboze kubakwa kuri urwo rutare, gukomerezwa kuri urwo rufatiro, kuko Yesu Kristo niwe rutare rw'ukuri, kandi niwe buye rizima rikomeza imfuruka, niwe buye rizima rikomeza ubuzima bwacu, niwe rufatiro ruzima rw'ukuri twubakaho tugakomera, ntiduhungabane, ntitunyeganyege. Imana yacu ishimwe. Reka dusenge. Mwami wacu, turagushimye kandi turaguhimbaje. Uri ibuye rizima rikomeza ubuzima bwacu, uri urutare twubakaho ntitunyeganyege, ntiduhungabanywe n'imiyaga n'imiraba, n'imvura yagwa, n'imivu yatemba. Turakomeye kuko twubatse ku rufatiro ruzima, kuko dukomejwe n'ibuye rizima. Mwami wacu rero ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Ndakwereka abataratera iyo ntambwe yo kubakwa kuri wowe, kugira ngo Mwami ubagenderere, umwuka wawe wera abakoreho, maze bace bugufi, bakirana umutima ukunze iri jambo, bakwizere, kuko niwo murimo wonyine udusaba, ngo nuwo kwizera, nuwo kwakirana umutima ukunze ijambo ryawe. Hanyuma wowe udushyiramo gushaka no gushobora, uzadushoboza no kugendera muri ya mirimo myiza waremeye kera muri Kristo Yesu. Turagushimye rero Mwami, turagushimye kuri urutare rutanyeganyega, turagushimye ko ukubatseho arakomera, naho ahandi ni umusenyi. Shimwa Data mwiza ukiranuka, mu izina rya Yesu. Amen.